Ibikomere nyuma y'akaga. Inkuru ngufi yanditswe na Happy Umwagarwa. Wari umunsi nk'iyindi yose. Wamurera yari yarangije gusukura inzu no koza amasahani. Igihoni ry'imodoka ya Murenzi ryasakuzaga. Uwo mwangavu yahise ashya ubwoba. Yari azi neza ko nta kindi cyari kuba kigaruye sebuja Murenzi mu rugo saa yine za mu gitondo. Murenzi akimara kwinjira mu rugo yahise akurura Uwamurera amujyana mu cyumba cy'abashyitsi. Amwambura imyenda yari yanduye kandi yatose kubera imirimo yari yiriwemo. Yamusunikiye ku gitanda ahita ahata urugingo rwe rwari rwareze mu mubiri w'uwo mwangavu wari utarashobora. Amusambanya ku gahato. Uwamurera ntiyatatse. Yari amaze kumenyera iryo shyano. Hari ubwo yajyaga yibaza ko ahari wari umwe mu misaraba abakozi bo mu rugo nka we bari bakwiye kwihanganira muri uwo mujyi aho abakene bafatwaga nk'abatagira agaciro ka muntu. Impungenge zonyine za Uwamurera nuko iyo atarangiza imirimo ye y'uwo munsi, Muteta, umugore wa Murenzi, nawe yari gutaha akamutontomera cyangwa akamukubita ishyi. Murenzi amaze kurangiza kunezeza umubiri we, Uwamurera yarahagurutse. Yambara ya myenda ye asohoka hanze yihuta ngo arebe inkono yari yasize mu gikoni ndetse akomeze no koza amasahani. Murenzi we yagiye mu rwogero aritunganya maze arasohoka yatsa imodoka arongera aratumuka. Yagarutse saa saba z'amanywa azanye n'umugore we. Uwamurera yari amaze kubategurira amafunguro ku buryo Muteta yamumwenyuriye amushimira ko yakoze akazi ke neza. Nimugoroba urusaku rwahuraga mu cyumba cya Murenzi n'umugore we Muteta rwongeye kubuza Uwamurera gutora agatotsi. Barimo gutongana ndetse no kurwana. Uwamurera yibazaga ko hari nyirabuja yari yanze ko Murenzi amushyiramo intindi ye. Yari azi neza ubunyamaswa bikorana. Yifuzaga kujya gutabara nyirabuja ariko agira ubwoba. Yafashe icyemezo cyo kujya kwiyambaza umucungarembo Karekezi. Ati nyamuneka genda uhoshiriye ntambara, mfite ubwoba ko databuja ashobora kwica mabuja. Karekezi aramusubiza ati ariko wa mukobwa we, ubwo ninde ushaka kubeshya? Ubwo se ni ukuvuga ko ufitiye impuhwe mabuja cyangwa ahubwo unejejwe n'uko bari kurwana ukaba ushaka kujya kongeramo umunyu? Mva mu maso. Uwamurera yahise yiruka asubira mu cyumba maze ajya kumena amarira ku buriri bwe. Nyuma y'amasaha make yumva ituze. Intambara hagati ya Murenzi n'umugore we Muteta irahosha. Uwamurera aribwira ati wasanga Nyagasani asubije amasengesho yanjye agakiza mabuja uriya mugabo we w'inyamaswa. Nyuma y'iminota mike yumva umuntu akomanze ku rugi. Mbere y'uko ahaguruka ngo afungurire uwari ukomanze, Murenzi yahise yinjira ati icyumba cyawe kiranuka, ngwino tujye hanze. Ubwo yahise ajyana Uwamurera hanze afungura imodoka maze amusunikiramo. Yasunitse intebe y'imbere ayiganisha inyuma arayirambika maze imera nk'uburiri. Umucungarembo Karekezi yari arimo kwitegereza ibyabaga akifuza guhamagara nyirabuja Muteta ngo azafatane umugabo w'igihanga. Ariko Muteta yari yamaze kwifungirana mu cyumba cye yishwe n'agahinda. Uwamurera abwira Murenzi ati ndakwinginze wikongera, ndababara hagati y'amaguru, sinashobora kubikora kabiri ku munsi. Murenzi ashyira ibiganza ku munwa w'Uwamurera maze ati ceceka, reba ukuntu urugingo rwanjye rwareze. Uriya mugore usa nk'uwataye umutwe. Muteta yanze kumfungurira amaguru ye, agomba kuba ari umurwayi wo mu mutwe. Uwamurera niha arongera ati oya we, ndakwinginze mbabarira, birambabaza cyane. Murenzi amukubita urushyi ati reka kwigira utyo, reka gutaka. Urashaka ko abantu bamenya ibyo turi gukora? Tuza ndaguha amafaranga. Murenzi amaze kurangiza yasabye Uwamurera kuva muri iyo modoka. Umwangavu arandara asubira mu cyumba cye, umugabo nawe yinjira mu nzu nini. Nyuma y'amasegonda make Murenzi aragaruka maze ajugunya amafaranga 5,000 ku buriri bw'Uwamurera. Uwo mwana w'umukobwa yitegereje iyo noti yumva ababajwe n'uko byasaga nk'aho ari indaya. Iryo joro ryose Uwamurera ntiyashoboye gutora agatotsi. Ntiyari afite uwo yakwirukira ngo amuganyire.
yibwiraga ko hari yose wamureze ataza kuba muri gereza yari nibura kumubwira ukuri yari yaramuhishe. Umunsi wabanjirije uwo yaziye I Kigali, umuturanyi wawe na uwamurira yari yamubwiye ko ababyeyi yitaga se na nyina ataribo bamwibarutse nubwo bari baramureze nk'aho yari umwana bibyariye. Yamubwiye ko bari baramutoraguye mu ishyamba muri Mutarama 1995. Ayo makuru niyo yari yaratumye uwamurera afata icyemezo cyo kuva I Ruhango akerekeza I Kigali. Yari yarababajwe n'uko ababyeyi bamureze bari baramuhisha ukuri ku nkomoko ye mu gihe cy'imyaka 17 yose. Yambutse Nyabarongo agana I Kigali kuko yifuzaga gusezera kuri ubwo buzima yabonaga nk'ikinyoma, akajya kubaho nk'izindi mfubyi zitagira umuntu n'umwe ku isi. Mu rugo rwa Murenzi na Muteta, uwamurera yari yarahaboneye icumbi, ibiryo ndetse n'amafaranga yo kugura ibikenerwa bya buri munsi. Icyakora nubwo yari ashoboye kwihanganira gutukwa ndetse no gukubitwa na nyirabuja, yumvaga ihohoterwa yakorerwaga na sebuja ryari rimwica urubozo. Kwa gatanu w'icyo cyumweru, Mukamana, inshuti yakoraga nk'umukozi wo mu rugo hafi yo kwa Murenzi, yaje gusura uwamurera. Nyuma yo kumubwira ko atarayishoboye kuba kwa Murenzi na Muteta, uwamurera yabwiye inshuti ye Mukamana ati: "Igihe kirageze ngo njye guhangana na data." Mukamana aramubaza ati: "Ugize ngo so, ntiwambwiye ko nta mubyeyi ugira?" Uwamurera ati: "Navugaga uwandeze, agomba kumbwira ababyeyi banjye abaribo. Wasanga hari ariwe wabishe mu itsembabwoko ryakorewe Abatutsi. Agomba kuba yarandeze kubera kwicuza kuba yarisha ababyeyi banjye." Mugenzi we ati: "Oya, ibyo ntibishoboka. Itsembabwoko ryabaye mu gihe 1994 kandi wowe wavutse mu gihe 1995. Uwamurera ati: "Wabibwirwa n'iki se? Wenda n'umwaka w'amavuko wanjye ni ikinyoma. Ntabwo suzi ko data ari muri gereza, yagize uruhare mu itsembabwoko ryakorewe Abatutsi." Mukamana yahise arya akari uwamurera mu mugongo, asa nk'umucira amarenga ngo aceceke kuko hari umuntu wari uri kumva ikiganiro cyabo. Igihe Mukamana ahagurutse ngo ahita ataha, Muteta ati: "Urajya he? Garuka mukomeze icyo kiganiro mwarimu." Undi ati: "Mumbabarire, nari ntashye." Muteta ati: "Ni se wandi uri muri gereza? Uwamurera, ntumbwire ko wabyawe n'uwishe abantu mu itsembe rwo kuryakorewe Abatutsi." Muteta agomba kuba yari yumvise gusa igice cya nyuma cy'ikiganiro cy'abo bangavu. Uwamurera ati: "Mumbabarire, ntabwo ndi, oya, ntabwo ari." Muteta ati: "Ziba, funga uwo munwa. Ngo ntabwo uri igice, ninde uri muri gereza?" Undi ati: "Ni data, ariko ntabwo ari ukuri. Ababyeyi banjye barapfuye, yankuye." Muteta yakubise urushyi uwamurera ati: "Ntumbwire se ibindi binyoma, wa kinyendaro cy'umuhutu we. Utekereza ko kuba imfubyi ari icyubahiro? Mva imbere, ngiye kuri banki. Ningaruka, nsange wateguye igikapu cyawe maze umvire mu rugo." Mukamana yahise yisubirira mu rugo yakoragamo. Muteta na we yatsa imodoka ye aragenda. Ubwo uwamurera yirukiye mu cyumba cye maze atangira kuzinga ibye. Ntiyigeze atirira na rimwe. Kuri we byari uwundi munsi w'umwijima mu buzima bwe. Murenzi yagarutse mu rugo avuye ku kazi mbere y'uko umugore we ava kuri banki. Ntiyegereye uwamurera. Ugomba kuba wari umwe mu minsi yabaga atekereza ku kazi ke gusa nta kindi yitayeho. Muteta avuye kuri banki abwira umugabo we ko yari yafashe icyemezo cyo kwirukana uwamurera. Murenzi asubiza umugore we ati: "Ntaho ajya, ntabwo wirukana uwamurera." Undi ati: "Kubera iki? Ariko ubwo wumvise ibyo maze kukubwira? Iriya njiji yatubeshye ko ari imfubyi, ntabwo ari ukuri. Ni umwana w'umwicanyi wagize uruhare mu itsembabwoko, se ari muri gereza." Murenzi ati: "Hanyuma icyaha cy'uwamurera cyo kikaba ikihe? Urashaka se ko nawe ajyanwa muri gereza?" Muteta abwira umugabo we ati: "Ariko kuki utajya unyumva koko? Ntabwo ushobora kubana n'interahamwe mu nzu nyuma y'ibyo bakoreye umuryango wanjye." "Oya, ntibishoboka." Undi ati: "Icyo navuze wacyumvise kandi singisubiraho. Uwamurera ntaho ajya. Niba udashobora kubana nawe, ubwo ni wowe ugomba gupakira ibikapu byawe ukagenda." Murenzi amaze kuvuga atyo arahaguruka arasohoka yinjira mu modoka ye
abari igendeye. Agomba kuba atarashaka gukomeza kujya impaka n'umugore we. Muteta yarashowe n'imyifatire y'umugabo we kuri uwamurera. Hari ikintu kidasanzwe yari yasomye mu maso ya Murenzi ubwo yavugaga kuri uwamurera. Yafashe icyemezo cyo kwegera Karekezi ngo yumve ko hari amakuru abifiteho. Aramubaza ati "Waba wari uzi ko se w'uwamurera akiriho?" Karekezi ati "Yego ndabizi. Ariko icyo si cyo cyaha cy'uwamurera cyonyine. Ugomba kwitondera uriya mukobwa. Uko umufata si ko ari." Muteta ati "Ubwo ushatse kuvuga iki? Nibihe binyoma bindi yaba yaratubwiye?" Uwo mucunga aremba ariyerurutse ati "Mabuja, ndacyakeneye akazi kanjye. Sinshaka kugirana ibibazo na databuja. Icyo nakubwira gusa ni uko ukwiye kwitonda. Wasanga ibyo databuja yakubwiye ntaho yagukinze. Ushobora kuba ari wowe usohorwa muri iyi nzu ukahasiga uwamurera." Nyirabuja ati "Kubera iki? Karekezi, ibyo ni ibiki uvuga? Ushatse kuvuga ko bakora ibiki? Ni ibiki murenza akorana n'uwamurera iyo ntahari?" Karekezi ati "Mabuja, ndabinginze musezeranye ko ntacyo muzabwira databuja." Muteta ati "Ntugire ikibazo. Ntacyo nzamubwira. Mbwira ahubwo. Ni ibiki bakora?" Undi ati "Gusa umenye ko ufite mukeba." Mbere yuko Karekezi arangiza interuro ye, Muteta yahise yirukira mu cyumba cy'uwamurera yitwaje igiti cyo gukoropa mu nzu. Maze ahita akubita uwamurera, undi nawe atangira gutaka. Muteta ntiyitaga ko yakubitaga. Yamuhundaguye amaguru, akubita mu nda ndetse ahunda no ku mutwe. Karekezi yaje kwinjira muri icyo cyumba asanga uwamurera avirira na maraso kandi yamaze guta ubwenge. Yahise atekereza ko bishobora nawe kumukoraho. Ashikuza Muteta nawe wasaga nk'uwataye umutwe icyo giti yakubitaga uwamurera. Igihe Karekezi yari akibaza icyo yakora, umuturanyi wabo bakomanze ku irembo. Agikubita amaso uwamurera wari uryamye mu muvu w'amaraso ariyamira ati "Ibi ni ibiki? Ninde wamugize atya?" Arongera arahindukira ati "Muteta, wowe se byakugendekeye bite? Ko mbona uhinda umushyitsi?" Abaza umucunga aremba ati "Karekezi, aba bantu wabagize ute?" Karekezi yikoreye amaboko arasubiza ati "Oya, ndarengana, ntabwo ari njye." Uwo muturage yafashe icyemezo cyo guhamagara umuyobozi w'umudugudu. Umuyobozi yasanze Muteta amaze kugarura ubwenge. Ahita amubwira ati "Uyu mukobwa w'uwamurera arwaye mu mutwe. Ibi ni we wabyigize. Ni we wahondaguye umutwe we ku rukuta ariko anavuze induru. Agomba kuba yahanzweho n'amashitani." Umuyobozi ati "Ngo byagenze bite? Ni ubwa mbere numvise ibyo bintu. Reka tumujyane kwa muganga." Muteta ati "Nge sinashobora gutwara imodoka. Amashitani y'uyu mukobwa yanteye ubwoba cyane." Umuyobozi w'umudugudu aramusubiza ati "Nta kibazo. Ushobora kwicara nyuma mu modoka. Nk'urufunguzo ndayitwara." Undi ati "Ese hari icyo byaba bitwaye njye ngumye hano? Ntabwo twese twasiga urugo rwonyine." Umuyobozi ati "Ntugire impungenge. Karekezi araguma ku rugo. Ugomba kuzana natwe maze ugasobanurira muganga uko byagenze." Bageze ku bitaro, uwamurera yahise ajyanwa mu nzu y'indembe. Nubwo Muteta atashatse guhita amenyesha umugabo we ibyabaye, umuyobozi w'umudugudu atabanje gusaba uruhushya yahise ahamagara Murenzi. Mu minota nka 20, Murenzi yari ageze kwa muganga ahita yinjira mu cyumba uwamurera yari arimo. Asohotse akubita umugore w'urushyi maze ati "Wa mugore we w'umugome, ibyo wakoze ni ibiki? Washakaga kumwica umuhoye gusa kuba utagira uwo wizera kuri iyi si?" Umuyobozi w'umudugudu ati "Sigaho, wirenganye umugore wawe. Nawe yahamuwe n'ibyabaye. Nta rware yabigizemo." Murenzi aramusubiza ati "Nzi ibyo mvuga. Uyu mugore ni umugome." Umuyobozi w'umudugudu yahisemo kutivanga mu by'umugabo n'umugore. Icyo akora arabinginga ngo bareke kurwanira ku bitaro. Uwamurera yamaze iminsi muri koma. Murenzi yari yarategetse umugore we kumwitaho. Yari yaramubwiye ko natarwaza uwamurera azamenyesha polisi ko yakoreye ihohoterwa umukozi wo mu rugo. Muteta yamaze iyo minsi yose arira. Yumvaga ubuzima bwaramubereye bubi gusa. Isi yari yaramurenganyije bitavugwa. Amagorwa ye yatangiye muri Mategeko 1994 igihe Abahutu b'impirimbanyi bishe umuryango we.
barangiza bakamusambanya ku gahato. Igihe cyose Murenzi umugabo we yajyaga amukoraho, Mutata yibukaga uburyo izo mpirimbanyi zamuriraga zifite umunuko n'ibyuye, maze zikamuhohotera. Abo bagome bamuteye inda, ku buryo na nyuma y'itsembabwoko umubabaro we wakomeje kwiyongera. Iyo umwana yari atwite yateraga imigeri, Mutata yumvaga asa nk'ukubiswa umuhoro mu nda. Yabyaye muri Mutarama inyuma 1995, maze afata icyemezo cyo kujya kujugunya urwo ruhinja mu ishyamba. Ahita ava i Kamonyi aho yari yarakuriye yigira i Kigali. Ntabwo yigeze asubirayo, usibye mu 2003 ubwo habaga umuhango wo gushyingura mu cyubahiro abo mu muryango we bazize itsembabwoko ryakorewe Abatutsi. Mutata ntiyari yarigeze abwira umugabo we Murenzi ko yabyaye umwana. Yumvaga umwana we yarapfuye, kuko abantu bajyaga bavuga ko muri iryo shyamba yamujugunyemo habagamo impyisi. Nubwo yari amaranye imyaka 8 yose na Murenzi, bari bataragira umugisha wo kubyara. Yajyaga atekereza ko ari igihano cy'uko yari yarajugunye umwana we. Uwamurera yakangutse amaze iminsi 7 muri koma. Mutata yahise ashya ubwoba, atekereza ko uwamurera ahita abwira abantu bose uko byagenze umunsi azanwa ku bitaro. Yahise yirukira hanze ahamagara Murenzi. Mu gihe yari agitegereje ko umugabo agera ku bitaro, yagiye kubona abona Mukamana inshuti y'uwamurera aratungutse, aherekejwe n'umugabo ndetse n'umugore. Mutata yabonye amaso atari ayo, si ubwa mbere yari abonye uwo mugabo. Yitwaga Habimana, akaba yarahoze ari umuturanyi w'abo wa Mutata i Kamonyi. Mbere y'uko Mutata agira icyo avuga cyangwa ngo ashake aho yirukira, Mukamana yahise amutunga intoki maze ati, "Uyu niwe nyirabuja w'uwamurera." Habimana arabaza ati, "Nguki?" Arahindukira ati, "Ntabwo uri Mutata, umukobwa wa Ruremesha na Kanzayire, uranyibuka?" Mutata abaza Habimana ati, "Urakora iki hano?" Mukamana abwira Mutata ati, "Uyu ni se w'uwamurera." Igihe Mutata yibaza ukuntu uwamurera atari gusa umukobwa w'uwishe mu itsembabwoko, ahubwo yari umwana w'umwe mu bagize uruhare mu iyicwa ry'umuryango we, Murenzi barahageze avuye ku kazi. Mutata abwira umugabo we ati, "Sinakubwiye ukanga kunyumva, dore uyu mugabo ni umwe mu bishe umuryango wanjye, akaba ari we se w'uwamurera." Aba araturitse ararira. Murenzi yahaye igituza umugore we akirambikaho umusaya, yumvaga yicujije cyane. Yaribazaga ati, "Ubu koko ibyo nakoreye umugore wanjye ni ibiki?" Habimana ababwiye Mutata ati, "Ibyo uvuze ntabwo ari ukuri, ntabwo nishe mu muryango wawe, uretse ko nari n'umutagatifu, mbabajwe n'ibyo twabakoreye." Mutata ati, "Narakwiboneye n'amaso yanjye, wari mu basahu inzu y'iwacu, wari no mu babaza inka z'iwacu." Habimana ati, "Nibyo, ibyo narabikoze, ariko rwose umbabarire, nta muntu nigeze nica." Murenzi abwira Habimana ati, "Funga icyo kimoteri cyawe ngo n'umunwa, ese twohereje umukobwa wawe kugira ngo aze turangize?" Habimana ati, "Ntabwo ari njye wamwohereje i Kigali, yavuye mu rugo ntahari, nari ndi muri gereza, hashize icyumweru kimwe mfunguwe, ariko kandi mukwiye no kumenya ko uwamurera atari umukobwa wanjye." Murenzi ati, "Wose urashaka kuvuga iki? Ngo ntabwo ari umukobwa wawe?" Undi ati, "Ndakwinginze ntega amatwi, uwamurera n'umwana w'umugore wawe Mutata. Umunsi amujugunya mu ishyamba nari ndi hafi mwitegereza, umutima wambwiye ko ntashoboraga kureka kamarayika ngo kazaribwe n'inyamaswa. Nuko mfata icyemezo cyo kujyana uruhinja iwanjye Murera nk'aho ari uwo nibyariye." Uwo munsi nahise mva i Kamonyi maze nimukira mu Ruhango. Murenzi ati, "Nguki?" Ahindukirira Mutata maze ati, "Niba icyo uyu mugabo arimo kuvuga, ndakwinginze mbwira ko atari byo." Mutata atangira guhinda umushyitsi, ananirwa kuvuga, yumvaga bisa nk'aho isi yose imuguye hejuru. Murenzi yahise abyimba igituza, ahekenya amenyo, ariko asanga gukubita urushyi umugore we bitamumara uburakari. Yahise yihuta yinjira mu modoka arayatsa, ayikubita ikiboko nk'ufashwe n'ibisazi. Ntiyarenze Umutaru, kuko yageze ku irembo aba yishoye mu muhanda atagenzuye iburyo n'ibumoso. Umugore umwe mu bari aho abakomye induru ati, "Impanuka, ni wa mugabo uvuye aha mu kanya, agonganye n'ikamyo." Mutata yahise agwa hasi, baramuterura bamujyana mu nzu y'ibitaro. Ubwo imbangukiragutabara nayo yari ku irembo, bari guha Murenzi ubufasha bw'ibanze mbere yo kumwinjiza mu bitaro. Yaraviriranaga kandi yataye ubwenge.
Murenzi yaje gukanguka nyuma y'amasaha abiri, umutwe ufunzeho igitambaro cyera. Umugore we yari yicaye ku ntebe imbere y'igitanda. We yari yagaruye ubwenge isaha imwe mbere y'umugabo we. Muteta ati: "Ngusabye imbabazi, ndakwinginze umbabarire kuba ntarakubwije ukuri." Murenzi avugira hejuru ati: "Ukuri kubiki? Byangendekeye bite? Kuki ndyamye kuri ubu buriri bwo kwa muganga?" Ubwo Muteta yahise yiruka ajya guhamagara abaganga. Baraza batera Murenzi urushinge maze arongera arasinzira. Nyuma y'amasaha make yaje kongera gukanguka. Muteta yari acyicaye aho ari kumwe na muganga. Murenzi abaza Muteta ati: "Ngira, nibyo koko wamurera n'umwana wawe?" Undi ati: "Yego, nibyo, ariko ndakwinginze untege amatwi." Muteta yabwiye umugabo we ibyago yagize mu gihe cy'itsembabwoko ryakorewe Abatutsi, ndetse n'uburyo nyuma yaho inda yari atwite yahoraga imwibutsa ihohoterwa yakorewe n'impirimbanyi z'Abahutu bamwiciye umuryango we. Maze arakomeza ati: "Nifuzaga gukuramo iyo nda, ariko nkabura imbaraga zo kubitinyuka. Umunsi mbyara wo sinashoboye kwihangana ngo ndere urwo ruhinja. Agahinda kariyongereye. Nuko ijoro rimwe mfata icyemezo cyo kumujyana mu ishyamba kugira ngo wende impyisi aba arizo zizamurya." Murenzi ati: "Kuki ko kutambwiye ibyakubayeho? Kuki utambwiye ko ufite umwana? Kuki utambwiye ko wafashwe ku ngufu? Reba ibyo wakoze. Uziko Mana yanjye, oya, ibi ni ibiki bimbayeho?" Muteta ati: "Mbabarira, natekerezaga ko wari kunyanga. Buri joro n'amanywa nahoranaga agahinda k'ibyambayeho mu gihe cy'itsembabwoko ryakorewe Abatutsi. Igihe cyose wajya gushaka ko duhuza urugwiro, numvaga bisa nk'aho umpohotera nk'uko impirimbanyi z'Abahutu zari zaramfashe ku ngufu. Niyo mpamvu nakwitazaga." Murenzi ati: "Oya, ntabwo nari kukwanga kubera ibyakubayeho, kuko nanjye byambayeho. Mu gihe cy'itsembabwoko ryakorewe Abatutsi, impirimbanyi z'Abahutu zafashe mama ku ngufu. Nari mpari, nararebaga, maze nuko hanyuma bamatira." Murenzi abacuritse umutwe maze ararira. Bwari ubwa mbere Muteta abona amarira y'umugabo we. Yari amuzi nk'umugabo utajya agaragaza amarangamutima ye. Aramubaza ati: "Niki baguhatiye gukora?" Undi ati: "Nanjye nakoreye mama ibibi. Nari mfite imyaka 17, nibwo bwa mbere nari mbikoze. Nubwo umutima hari ushavuye, ubwonko bwanjye bwo bwari bwajijwe." Mama yaratakambaga nk'aho namutabaye, ahubwo umubiri wanjye ugasunika kurushaho. "Nababaje mama kubera gutinya ko abari bamagaze hejuru banyica. Buri gihe iyo nifuzaga guhuza urugwiro nawe ukabyanga, numvaga niyanze, numvaga ndi inyamaswa ihora ibabaza bikunda. Ni nk'aho umubiri wanjye untegeka ukarusha intege ubwonko ndetse n'umutima. Mbabarira, ndakwinginze umbabarire." Muteta yabuze icyo abwira umugabo we, nawe araturika ararira. Muganga ati: "Mbega inkuru, mwembi ibyabaye mu Rwanda byabagizeho ingaruka zikomeye. Iyi niyo nkuru inteye ubwoba n'agahinda kurusha izindi zose numvise." Murenzi arongera ati: "Muteta, ntabwo nakubereye umugabo mwiza. Sinkwiriye gukomeza kuba kuri iyi si, nkwiye gupfa. Nakoreye ibya mfura mbi umwana wawe wamurera. Namuhohoteraga amanywa nijoro. Yaratakaga, ariko njye ngakomeza nk'inyamaswa yafashwe n'ibisazi. None, ubu ntacyo dukiramiye. Ntitwasubiza ibi inyuma." Undi ati: "Nta kibazo, naguhaye imbabazi kuri byose." Murenzi ati: "Oya Muteta, byararangiye. Uwamurera umwana wawe aratwite, ni njye wamuteye inda." Ngayo nguko. Nyuma yaho Murenzi, Muteta ndetse n'uwamurera bitaweho n'abajyanama mu bijyanye n'ihungabana.
bagenda batera intambwe mu mibanire yabo n'abandi nubwo biba bitoroshye.